Umuhanzi w'Umunyarwanda. Uyu Stromae yaririmbye indirimbo yitwa Papa Wude. Indirimbo yayiririmbiye papa umubyara wishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Stromae yavuze ku rupfu rwa se wiciwe muri Jenoside, akicirwa mu Rwanda. Byose njye ugiye kubikugezaho nyite Furaji. Iyi ni Furaji Top TV nk'ibisanzwe. Ubundi amazina ye bwite yitwa Paul Van Haver Stromae. Afite udusigisigi tw'urwibutso ku mubyeyi we Rutare Pierre wiciwe mu Rwanda muri Jenoside yakorewe Abatutsi, hari mu mwaka wa 1994. Ni amakuru ahagije uyu mwana afite kuri se, kuko yapfuye akiri muto cyane. Stromae kandi yavutse kuri se w'Umunyarwanda witwa Rutare Pierre na nyina w'Umubirigikazi witwa Miranda Marie Van Haver wo mu bwoko bw'Abafuramanda. Stromae kandi yabwiye ikinyamakuru Le Express ko Rutare Pierre yapfuye afite imyaka 9. Na mbere y'uko se apfa, Stromae yahoranaga agahinda ko kutabona se, bityo agahoza nyina ku nkeke abimubaza, undi akicecekera. Stromae yemeye ko se yapfuye hashize imyaka 3 yonyine Stromae yaragejeje imyaka 11. Stromae yavuze ko yabwiwe ko se yishwe mu bandi Batutsi barengaga miliyoni, nyuma yo kuzanwa n'abasirikari barindaga perezida. Yongeyeho ati: "Nabajije niba yarapfuye, barambwira ngo yego." Uyu Stromae ati: "Nari nabiketse ndetse nanabyiteguye, rero ntabwo narize, gusa ntibikuraho ko agahinda ko kubura uwo mubyeyi nakuze mbona agiye, ndetse ko n'igihe nataye tutari kumwe ntazakigarura, icyo nicyo kiriyo." Ubwo Stromae yatangaga iyi nkuru, yiteguraga kubona umwana we w'imfura. Icyo gihe yeruye ko atabashaga gukora indirimbo igaruka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi kuko ataciye muri ibi bihe by'icuraburindi, gusa akemera ko Koroneri we yabikora neza. Yagize ati: "Koroneri we yabasha kubikora kuko yabaye muri biriya bibazo. Byaba ari ukubeshya ndamutse mvuze ko nababaranye n'abavandimwe banjye bo muri Afurika." Reka twinjire ku bijyanye n'amateka ya se wa Stromae, Rutare Pierre. Uyu Rutare Pierre yavutse mu mwaka wa 1958, avuka mu muryango w'abana barindwi. Ni mwene Gabriel Gasamagera, sekuru byeruye wa Stromae. Yavukiye mu mujyi wa Kigali, Nyamirambo, mu karere ka Nyarugenge. Kubera ibibazo bya politiki mu Rwanda, Gabriel Gasamagera yafashe umwanzuro wo kwimurira umuryango we i Shyorongi, ari naho Rutare Pierre yabaye imyaka myinshi. I Shyorongi ubuzima bwari bugoye, habaga imibu iryana kurusha inzuki, n'igice cyabarizwagamo inyamaswa cyane z'inkazi, ku buryo byari bigoye kuharirira abana. Se wa Stromae yize amashuri yisumbuye muri College de Rulindo, asoreza mu mujyi wa Kigali muri College Saint Andre i Nyamirambo. Ubwo Rutare Pierre yasozaga amashuri yisumbuye, murumuna we witwa Paul yapfuye amarabira, bibabaza uyu muryango wahise ufata umwanzuro wo guhita uva mu Rwanda. Bigoranye cyane, mu mwaka wa 1978, Rutare Pierre ageze mu mwaka wa nyuma asoza ayisumbuye, yahawe pasiporo. Umuntu wese ntiyapfaga guhabwa uru rupapuro rw'inzira, gusa kuri Rutare Pierre byabaye nk'igitangaza, araruhabwa ndetse abona na viza yo kujya mu gihugu cy'Ububiligi. Ahangaha yeretse umubyeyi we ibyangombwa yari yabonye yiyushya akuya, anamusaba ko yamutera inkunga mu rugendo rwe yari agiyemo. Undi ntabwo yazuyaje gutera umuhungu we inkunga imujyana mu Bubiligi. Rutare Pierre ageze mu Bubiligi yasoje amashuri yisumbuye, ahita akomeza muri kaminuza yigenga, aho yize imashini ya Civil Engineering and Architecture. Yize kaminuza nta buruse ya leta yari afite icyo gihe, ndetse niwe wimenyeraga ikimutunga. Yize mu ngorane zikomeye abifashijwemo na se Gasamagera wari umuhinzi mworozi mu bice bya Shyorongi. Gusa benshi bamuhemukiraga bakanamuhekenyera amenyo bamuziza ko yari Umututsi. Gasamagera yariryaga akimara kugira ngo umuhungu we abone uko abaho mu Bubiligi, ndetse anatunga umuryango mugari yari afite mu Rwanda. Mu mwaka w'1986 yahawe impamyabumenyi ya kaminuza. Impundu zaravuze mu muryango, hakorwa ubusabane bukomeye cyane bishimira intambwe umwana wabo yateye. Muri Werurwe 1985, Rutare Pierre n'umukunzi we Miranda Marie Van Haver bibarutse umwana w'umuhungu, bamwita Paul Van Have Stromae. Miranda na Rutare bahuriye i Buruseli, bahuza urugwiro rwaje kuvamo urubuto Stromae rumaze kugira ibigwi ku isi hose. Niba wumva indirimbo Stromae, ngibyo ibyaranze amateka n'urupfu bya papa wa Stromae. Jya wumvaga na Flash, iyi ni Flash Top TV.